Yari meza. Twari turi aho nyine namwe. Namwe aho imvura irahari se? Yewe, natwe ni nyinshi, ariko hamaze iminsi 2 tubona nk'umucyo. Mwiriwe abaho. Reka nze gatoya, reka nze ndakuvugisha. Rega buriya narakurakariye. Narakurakariye. Nunampa karibu. Karibu se ko usanze nicaye hanze? Icara nawe aho nicaye. Umuntu atanga karibu ari mu nzu. Karibu, karibu yiki rwose? Ubu rwose ubu ugarutse hano gukora iki koko? Amakuru se? Wikwiriye umbaza amakuru, kuko amakuru mu mutwe wanjye byarivanze. Erega guhera kiriya gihe ntabwo nigeze ntuza mu mutwe wanjye pe. Nta nubwo, Mana, nta nubwo nigeze nezerwa. Natashye nababaye, ntaha nakurakariye kugeza na n'ubu, kandi ntabwo birashira, kuko nubwo wandwanyije rwose ukampakanira, ariko byose ibyo wavuze byose Ariko se ubwoba narabyumvise. ntibushire. Kuba warabyumvise, jye naragusobanuriye, kandi nta n'impamvu yo kwizimba mu magambo. Ngiye ko nakubwiye nti ngewe nzakumara impaka, nzakwereka gihamya, kuko ufite ikihe kibazo? Umva nkubwire Diya, baciye umugani ngo ntuyoberwa ukwibye, ahubwo uyoberwa ahaguhishe. Hanyuma jye Rero igihe na burya nagiye kwinjira utazi igihe naziye n'igihe nari mpamaze ntacyo uzi. Ubwo rero kwamfata ukancisha aha, ukancisha aha, ukancisha aha, yewe imyaka mfite ntabwo ndi umwana. Ibyo wakora byose. Ahubwo wowe nyibwirira, niyo mpamvu mba nje kugira ngo ibintu byacu twese tubishyire ku murongo. Mubwire iki? Uri kumva, gahunda ihari urayizi? Iyihe gahunda? Uyu munsi haraba inama inteko. None Kandi numvise Wumvise? bakunuganuga ngo ufata umwana nabi. Ibyo bintu ntabwo waba ubizi? Oya, ibyo se wabibwiwe nande? Nyamara hari umudamu ubimbwiye, kandi uwo mudamu ni inshuti yanjye, ngo yigeze kubyumvana mushuti wiwe. Kandi rwose aha ahubwo urabe Oya. maso. Ndabe maso se? Njyewe ntihazagira abantu baza kuntesha umutwe. Uwo mwana niba hari uwo agiye gutakira, azamufate amujyane, amufate neza. Kuriya mwana agenda abibwira n'uwo abonye wese hari. Ibyo ni akazi ke nawe. Buriya araje azambone, araje azambone batangiye kunteza isi. Ahubwo Agatangira wowe kunteza karitsiye. Urabanza, icyo ubanza gukora ni iki ngiki: urabanza ukabigenza gake, umwana ukamufata neza, akongera akakwiyumvamo nk'umubyeyi. Ariko buriya utekereza ko amafaranga ya se urya, ko aba azi ko arimo anabahaye? Ubundi ayo mafaranga ya se muhora None se niba agiye ku kazi ntabwo None se kujya aguhahira? ku kazi, ayo mafaranga ni miliyoni ampa, ni igiki Iyo koko? cyaba ari igihumbi urakibona, nta kikoherereza. None se ndarya nkamwiba? Aha, nyine ntabwo umwiba, ariko Umva ye, wa muntu we. Njyewe nari N'aka mukase ndakubwira ibyo. ntikabura ba mukase w'abantu, cyangwa ngo bararerwa n'abandi. Nyine ntabwo Oya. kabura. Oya, byihorere. Ntabwo kabura. None se ubwo uje kumvangira Ntago naje kukuvangira, nuko njyewe nari, njyewe reka nkubwire rwose inshuti yanjye, njyewe naricaye kandi nari nabikwemereye pe. Naricaye umutima urandya, ndavuga nti buriya koko wasanga koko abifashe nkaho ari umugabo we navuganaga nawe. Nti kandi koko biragaragara urwamo wazanye mu nzu, inshyi wankubise. Buriya nuko nanze kwitabara, mvuga nti n'abaturanyi badahurura tukiha abantu. Buriya njye nkunda amahoro. Ariko ukunda Nabigendesheje gake. Oya. Oya, ariko buriya iyo nza kuvuga ngo tugiye kurwana rwose pe, naribuye ariko Nawe ari wowe, nawe ari wowe, amagambo yose utekereza wowe ubwawe niwe wayivugiye. Iyo aza kuba ari wowe usanze nyavuga, Ariko byari usibye bugende gusa. Usibye yuko nitonda, ubundi igihe gishize si kimwe? Igihe gishize hari iki? Utarampa amafaranga yanjye Ariko ubundi ayo mafaranga Ariko twavuganye, wagiye amafaranga, kubikora amafaranga. tutabyumvikanye. Umva, umugambi turawufatanije. Ese waza- Gahunda zose turawufatanyije se? Nawe uzirimo. Twumvikane, ntabwo njyewe nishuye. Kandi icyo kigo, none se si wangiriye inama? Nimba Wangiriye inama, wangiriye inama. Ntareko Naho nagiye. nta foto, nta cyahabaye madamu. None se njye ifoto yanjye ufite ni ni cyangwa kugira ngo ndindire? Niyihe? Ntabwo ndindire madamu. Eh, Nuko wabigenje genda kose, na gake. rekode ndazifite. Genda gake. Na rekode ndazifite. Wowe uri umugome, maze kukubona. Oya. Diya. Ntabwo ibyo wabinkora, uri kumva neza? Burya unyihakana uvuga ngo amafaranga, uvuga ngo ibiki n'ibiki. Kara. Uzi kusetsa. Mwihorere. Uzi ko Ceceka, usetsa? Byihorere. Urasetsa rwose, umva. Byihorere, have. Njyewe voice ndazifite, ariko ibyo si byo byari binzanye, uri kumva? Njyewe Wari uzanywe n'iki? Narinje kukwereka rwose inimero nahamagara. Inomero. Ndanayicishamo, uri kumva? Ndayicishamo izina, uri kumva? Izina ryitiranwa n'umugabo wawe, niyo mpamvu Ni navuga Kalisa izina. Urerwa ufite umugore urera Aki umwana, ariko se ugira ute, waza ukamwitaho. Tukayicishamo koko, tuyicishemo cyangwa urebe ko ihura n'iy'umugabo wawe. Kuba yitiranwa ntabwo ihura, sibyo? Reka Ariko iyo nomero ushaka ko mbimenya, Oya. ubu se hashize igihe kingana iki? None se kuba gishize, nimero yahindutse cyangwa izina ryahindutse? Ntabwo izina ryahindutse. Hanyuma rero ngo iyo nama rero n'igihe bagiye gukoresha inama yanjye mu mudugudu. Ni ibyo ari byose ni ya magambo y'abagore. Ah, Uwo sha, mugore ni nabonaga amagambo, ni yanasinze. amagambo, ni Ni cya amagambo. gikecuru cya hano hirya. Baranyambaye, ariko ntacyo bazantwara, ibyo bakora Ni cya byose. gikecuru cya- Umwana nijya umufite ntazava mu Uriya maboko. mwana ajya no kwiga asa neza rega. Urumva? None se ubundi ikibazo uriya mwana afite Cya ni iki? gikecuru cya hano hirya wenda kiranabumvira. Oya, ibyo reka tubyihorere. Reka nyikwereke. Iyo nomero ushaka ko yinyereke tube ko atari yo. Uretse nyikwereke, si Kalisa? Dore ngiyi. Iyi nomero ntabwo ariyo. Urabona iyi nomero atari yayindi? Reba, reba. Ntabwo ariyo. Isombe turayishesha ryari koko? Ko si ubu se simbona abana binorera? Ndebe bataba bashyizemo bya bintu nabo ndabazi, ibyaha nta gahunda bigira. Ko isombe ryose turarimaze mbese uyu. Mama, kuko ibaza umubyeyi ufata akakumenaho igikoma, se ubu yaba yarakuvanye mu nda yiwe, urumva yaba ari byo? Sha, ibintu future byose uri kumbwira, ndumva rwose ndi kugira agahinda, ariko nyine mama buriya namubwira nabwo akanga kumva, uzaze wibera mu rugo, ndabizi ko mama azakumva kandi Mvuye gukina n'abandi bana. Siko wagira ngo warize? Oya, nta kintu nabaye. Oya, reba ahantu wagira ngo warize, mama yanjye aragukubita. Ahubwo se twahuriye he? Nese ko mbona ko warize? Oya, njye nayo ndi kwikinira na ba Keza bose. Mwamuri gukina, urambeshya, warize, ese urabona nkuyobewe? Njye ntabwo narize, njye iyo narize mba nifite agahinda, ariko njye ntabwo. Asefi, wajya umbwiza ukuri. Yega, Njye nta ubona kintu nkwanga nabaye. nka mama, ubona nkwanga. Nta kintu nabaye. Nta kintu wabaye kandi mbibona ko warize. Njyewe urabona nsa nk'umuntu warize? Warize. Oya. Wimbeshya do, warize, amaso yatokoye. Oya, njyewe n'ubundi nsanzwe nigwariye amaso. Oya, urambeshya. Ese nkubaze, mama aheruka kugufata nabi? Duherukana njye ndi kumwe na Keza we, wa mumama uziranye na mama, ajya ambwira nyine ngo nzaze Nawe kwibera iwabo. umbeshya, ubwo nibwo mama muherukana wowe uba mu nzu? Nawe uba umbeshya, kuki ubumisha ko mama agutoteza? Yambujije kubivuga. Yakuje kubivuga, niyo mpamvu mubaza ikintu ukanga kubimbwira. Aho nta kintu nabaye njyewe. Ese ku ishuri basi ubonaho hari ikibazo ufitanye n'abanyeshuri? Sha, abanyeshuri barankunda, turi inshuti. Ikibazo ni mu rugo. Nta n'ikibazo kiri hano mu rugo. Nese iyo bagufashe kure uba wumva wowe umeze ute? Mba numva nta kibazo. Wumva nta kibazo kugukubita niba utazi bakubwira ibintu by'ababyeyi, nawe utazi ubwoko bwabyo, wavutse usanga nawe uba hariya utazi ibintu nk'ibyo. Njyewe nyine ikibazo mba mfite ni ukumubaza ikintu bapfuye gusa, ariko ntabwo ajya akimbwira. Bapfuye se mama yakikubwira? Kabwo ntuzaza ubimubaza, uwo munwa bazanawutwika. We nushaka ajya akubwira ikintu, ceceke, ufunge umunwa umere nk'ikiragi, kuko mama n'umunwa yazafata icyuma akawuca. Mama ntabwo umuzi mama. Ariko se buriya abayobozi bacu ntabwo Abayobozi? Ariko uri umusazi, uri umusazi. Ngo abayobozi? Uzi iryo jambo rivuze mama kumva n'umutwe bahita bawuca. Uri umusazi. Ngo abayobozi? Uzajya kumuhuriza abayobozi he? Ahubwo ndumva uri mu rugendo rwo gupfa. Ngo abayobozi? Uzi iryo jambo baryumvishe wowe wapfuye birangiye. Mama, ngo abayobozi? Nushaka ujya uceceka, ufunga ibintu, uceceke, wumve byinshi ariko uvuge bike. Niko bimeze. Urugamba nyine ntakunda. Ni urugamba, ariko wowe ujya umva, jya wumva byinshi ariko uvuge bike, kuko bitabaye ibyo amaso bazayakuramo, umunwa bakawuca. Ugise? Cyangwa ubwo siko ndi kukubwira amazuru, umunwa. Umunwa uyu mvugisha. Ariko siko wajyaho nawe uri umusazi. Ubwo siko ntabwo bumva ibintu nkubwira. Uriya ni mama nyibyariye, ndamuzi. Mwikange mama. Ndamuzi.